Numvishe n'iki n'iki. Sha, bireke. Ngewe dore ikiyede nakoraga, dore baraduhagaritse. Oh, uzi ubu ngubu maze iminsi 3 natarya. Ah, mbaye warakibonye wowe se? Wowe wakibonye ukamara iminsi 3 utarya, nongere none nkubwire. Ko n'ubu ngubu igifu Oya. kirimo. Turiya no turi nkubwire, wowe wakibonye ukaba umaze iminsi 3 utarya, utarakibonye umaze ingahe? Ninjye burya wumva uri gucana umuriro, nta muzika mwumva muri club no mu biro. Trumpish niwe wumva ari gucana umuriro, nta muzika mwumva muri club no mu biro. Sondeka neza. N'amayinite y'100. Uyu mukire se avuye? Meze bite se abasaza? Mukuru se? Utagiye gufata buride? Buride man. Niba bari kwitanga. Hariya hirya nta modoka ibaciyeho y'umukara se? Izo se ni buride zuzuyemo mwasi man. Byihorere, nyibereke se? Ntabwo twabyemera, twatwirekeye man. Nta modoka y'umukara ibaciyeho? Iyo modoka nsanzwe nyibona kandi ntabwo igeza n'ibiri yari bizanye none. Hariya kwa Naturubesha mugani. Itoneshe man, siko inzara yishe abantu, noneho ukaba urimo uravuga buride man. Kwambiriza isura hazi. Ko ariyo man. Kwambiriza urahazi? Ni ne buride gusa. Nyine kwambiriza urahazi? Handi kwa wa muvuye man, ukasuka ukatari. Eh, hariya niho bari gutangira buride man. Mwagoswa ahubwo muhite mukanyura. Icyo dupfana bati none araturemera. Aturiwe. Eh, Wallahi wavuze. Dukandagira. Ni gahunda man. Man, gatoya man. Ari we. Tujye gufata icyo gishushanyo. Kankwanza, fata ibiryo hariya. Bucyana. Baguhereza ibiryo, ntabwo mugomba kwicwa n'inzara. Oya, tugomba kurwanya inzara. Kazezeyi yo gufata ibiryo. Mwese mubone, mwese bibakwiye. Make we powerful. It is tough. Ibyo biryo byashize, mugire murebe neza, mumbwire, mutubwire. Siko nawe n'agapfundo kwambaye, ntabwo abantu bose bari. Ahubwo ni utuba dusubira. Reka byose nakabona umuntu w'utuvuta nubwo kameze nk'ikariso ntabirenga. Ibiryo kanya barabimaze, mubanguke, mubanguke. Bakwita nde? Shyiramo metero 3 eshatu. Benita. Wenda Oya, baranyanditse. ndi kubona utariho Bishoboka kabisa. gute ko abandi bantu niba uryongeye nkabibura ko ari twese? Ntabwo uri kuri liste. Yicare hariya muturebere, mutwire. Wowe ujya hariya. No, shyiramo metero 3 waba harimo metero akarana nk'iki kintu ntabwo. Amazina yanjye urashobora cyangwa uranzi ngende n'itorero. Wowe uri kuri liste, bakwita ngo iki? Mpanganya na byo pimake. Murebere, murebere. Kubona utari kuri liste. Ntabwo bishoboka. Oya, ubwo ntabwo uri kuko Ariko- abo twanditse bose babonye ibi. Uyu nguyu atuye muri uwo mudugudu wacu. Ahubwo se oya, murebere neza. Rebera. Amurebe. Abana Ariko ndi b'iki kubona gihe adatuye muri Ibyo uwo mudugudu turabibona. wacu. Umuturanyi wanjye twayibera. Reba neza, reba neza. Andeba, ariko ndi kubona umuntu asa nkaho aniba ukuntu. Ikibazo cyanjye kirakemuka. Muco wanyu mu muco. Ntabwo uri kuri liste. Abane bandi baza babeshya, baza bafite. Iyo banyita wizi ayimbwa zizi, reba neza, wallahi do. Iyi mbese nije gufata. Reba neza, ntuzadukange. Mwambara neza ingofero. Ubwo nubaranze man, umurenge aranze, none wowe mudugudu ngo Abana b'u Rwanda ntabwo ari uko nguko. Wowe ntabwo uri kuri liste. Sibyo, umbwira ni ibiki? Ntabwo abandi babibona. Umva man, wallahi njye nawe nakomeza gutegereza bakaboneza. Nanjye nawe. Bagomba kudu. Ese umuceri wacha mwito ni icyanjye wallahi. Ntabwo bibaho. Ubwo wakintwarana, uzi igihe nagereye hano wowe. Ndagaska se man? Ah, ntubone ngo twazanye, ntabwo wakincika, ntabwo wakizane vuba vuba. Ko muri kwivugisha gutyo se, iyo ufite umwana ntabwo bizabitwara. Ntabwo Urumva bishoboka. byashoboka? Izo mwese Bagomba twe kuduha. turahirwa. Inzara yishe abantu, none mwanze gutanga. Ntabwo bishoboka ngo kubitwara. Murakoze babyeyi, Imana ibahe umugisha. Ngiye kuburara. Nari bijyane nani. Yesu we. Nani.